Harya tubwiye ko amazina yawe ari nde? Ola. Ola. Yes. Ola, wishira hota tubwa mbere hari ryari? Nishira hota tubwa mbere hari 2010. 2010. Yeah. Hari ahantu tutari kubona kakanya, ndi kubona tatu kubirenge ku maguru, yeah. Uzamutse amaboko iriho. Ni henshi kabisa ku kibero. Arandi hantu hibanga wabufite tatu. Ni hehe ku kabere cyangwa handi? Abantu bari kwinjira, abantu bambaye black, abantu bameze fresh, urumva, abantu bari gufata drinks, urabona hari ari umuntu gutembera ni hene yokeje, urumva, man, maze ibintu biri kubera hano, ibintu bimeze neza, yeah man. Wamubonye muri atatu, wamubonye. Ni umuntu ufite amatatu menshi ku isi. Umwerezo mikuru, nicyo wabwira abakunzi batatu, ese atatu ivuze iki kuri wo? Atatu ni ikintu cyiza. Tatu n'ubwiza ku muntu bw'inyongera cyo twita inyongera y'ubwiza ku muntu usobanukiye cyangwa se umusirimu kidutatiza memory tatu ni souvenir rwibutso rwawe rw'ibyo wakunze ukiri muto cyangwa se rw'ibyo wahuye nabyo mu buzima bwawe cyangwa se rw'ibyo rw'ibyakubabaje so n'urwo rugero fatamo tatu kidutatu tatuwaje yabikoze neza rero ikaza kukubera ubwiza nyirizina kabisa umuri kantu hose uzaca kandi umuntu akakurangarira nicyo mura abenshi bakunda gufata umuntu ufite amatatu waje bakagufata muri angle imwe n'imwe ntago ndivuze kujya kure y'ukuri twese turabizi n'icyo umva wabwira abantu bose bagifata umuntu ufite tatuwaje ko ari ngikira cyangwa amayibobo uriya muntu ugifata umuntu ufite tatuwaje nk'ikira cyangwa amayibobo aribeshya ari afite imyumvire ya kera ko ntago igihe tugezemo turi muri vision niba amerika yuzuye tatu why not urwanda tutakuzura tatu ariko bimeze bite ku rwanda twateye imbere mu byose gute irwo gute urwanda dusigaranye nyuma muri tatu ntago byakunda ibintu byose tugomba gutera imbere tatu all right kamaro reka tugushimire n'abagenzi bawe dukomeze twereke abantu reka mbaze bataraza kwiteza tatu cyangwa se kwishyirishaho tatu mwiza ya ikintu numva nababwira tatu ntago bivuze uburara tatu ntago bivuze ko uba warananiranye ya tatu nyine muri make ni ikintu kijyanye na ama souvenir yawe ya emotions zawe nyine ibyumva ikintu nyine wiyumvamo tu ye nganje urabona nk'uyu nguyu it's me uyu nguyu ni njyewe wow. Urabona ko nyine ni ibintu byanjye nimva nishimiye
Nago rero ikintu nabwira abakobwa bashaka kwiteza tatu niba kabitinye nagari bibi nagari uburara nagari uko abanyarwanda babifata ni ibintu byiza cyane nabashishikariza kubiteza kuziteza abazikunda yeah harya tubwiye ko amazina yawe ari nde ola wishiro tatu bwa mbere hari ryari Nishiraho tatu bwa mbere hari 2010 2010 yeah hari ahantu tutari kubona kakanya ndi kubona tatu kubirenge ku maguru uzamutse amaboko iriho ni henshi kabisa ku kibero arandi hantu hibanga wabufite tatu ni hehe kukabere cyangwa handi ahangaha daho hose ahirwa ahirwa mu fiance wawe ora abantu benshi bakunda kwikira mu tatuwaje afite ibisobanuro tatuwaje zikuri zo zifite igisobanuro cyangwa nizo ukira kubera umurimbo gusa no tatuzange zo aha umva yifuza ko umwana wawe nawe yazagira mu tatuwaje nkayo ngayo urumva ari umurage wazamuraga ntago navuga ngo ni umurage namuraga kuko buri muntu wese akunda ibintu bye ushobora kuzavuka atazikunda ntago nabimuhatiriza ariko avutse azikunda it's okay kugeza kuri uyu munsi wa none niye defo umva ufite umva utakivuza ko umwana wawe yazagira nakura Depo numva umwana wanjye atazagira nakura Tiger, memories wibutso ni ibintu byinshi cyane rwo yivuza ku muntu aha aka kanya taiga umubyeyi wawe nka mama wawe aramutse agusabye kumushyira tatu waje wamushishikariza kwitunga nawe oya kubera iki ababyeyi babandi igihe bya tatu byaramurenze ni ukuvuga ngo ifite imyaka runaka umuntu agera akaba avuga ati ntabwo nazira wenda yigiye gito izo ziba zihari ukwezi kumwe nkayikuraho cyangwa se zigumaho burundu okay ama inki abatandukanye hari ama inki y'umwaka ariko ama inki y'ukwezi yo ntabwo abahari ariko haba hari ama mashini akuraho tatu bazita bimuvo tatu nazo ziba zihari umuntu ushaka gukuraho tatu bigahita bikora this guy from outside abwi cyongereza gusura mukoresha mu interview mu cyongereza welcome to Dream TV okay What's your name? Yeah, fuck from the name of Hero Medi. Yeah, I'm Congolese. So you to a hero, yeah. Last a hero. Yeah. Vamuri Congo. Okay. Yeah. So how did you see the event tonight? Yeah, the event tonight is very good. Yeah, I'm happy to be here. Yeah. I'm happy to be invited. Yeah, I'm happy to be invited by Camaro. Yeah, man. And other follow guys, man, here. Yeah, I'm happy. People are so anxious. Do you only have a tattoo on your left hand or even on your body? Yeah, so... He's a tattoo artist. Yeah, I'm a tattoo artist and all those tattoos I put myself. Yeah. That's what's worth tattoo. You also have on your chest. Yeah, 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 yeah. I will put whatever. Wait, tattoo fitte. Yari shushanyije. Yeah. Do you have it on your chest or on your whatever? Yeah. Not yet. But here I have one. Okay. On your leg. Okay. That's ego. This tattoo machine, gun machine. All right. Thank you so very much. Yeah. You are welcome again. Angira ngo turimo dushimira abantu bose bakurikiye urugendo TV tubibutsa yuko iyi ni tattoo party yari yobowe na Kabaro. Yango ni Kamaro ubwe watumiye abantu aravuga ati mwitegereze uburyo batera amatatuwaje barimo barazitera live abatarimo kuzitera live ubwo turi Leo Tattoo Shop team n'impamvu bitabiriye pati nk'iyi ngiyi gusa icyo twabwira cyo ni icyo cyagenze neza cyane Kamaro expectation yari afite muri iyi tattoo party akenshi na kenshi yamaje kutubwira ko amajije kugera mu tattoo yitabira n'abantu benshi batandukanye baturutse impande n'impande abaturutse hanze y'igihugu twabitangiye turi hasi dukoresha ibikoresho byabo n'ibikiri afite tattoo ariko nyuma tuza kubona ibikoresho kigenda kizana n'umuntu bavuga ati twese turaje turahagera kazi kose ntimuze kujya kure yacu urugendo TV natwe turababereye muraza kugenda mukomeza kugenda mukurikirana uko biri buze kugenda bigenda umwanya ku wundi njye murimo kumva kuri iyi mikoro ni Muvunyi Joseph turaza gukomeza kugenda tubana tukaba tubwira ko urugendo rurerure nubwo duteze kurusoza vuba aha ngaha kugeza tugihumeka ntago tuzadohoka ni ukuvuga ngo
Yeah, Dream TV, Kamalo, respect to him. All right, DJ Omar, big things. Thank you. Omar, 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 Omar. Asante sana, mnakoze cyane.